ntuzakora ikintu 99 bakora. Kora icyananiye that one person. Jackson ise mahoro niko nitwa. Afanda aho ngo tugende neza. Reka nta kuntu wabutazi uyu mugabo. Ni umugabo byemezwa na benshi ko ari umuhanga, umugabo udatinya kuvuga ikimurimo, ibituma benshi bamukunda. Ni umwanzu ukomeye cyane abantu bagira. Fia. Yitwa Kakoza Nkuriza Charles. Cyangwa nubushaka uvuge KNC niba byo byakorohera. Ndareba ndavuga ntago shobora kureka akazi. Ngo nje kwiga kandi undi niga kugira ngo nzabone akazi. Bayida w'abantu babimenye. Ubunyumva uyu mugabo ni kimenya bose mu Rwanda kuko buri gitondo tubyuka twumva mu makuru ndetse n'ubusasanuzi kuri radio ye Radio 1 avuga makuru yuje ubuhanga ariko kandi akagira n'urwenye rutuma benshi batamurambirwa. Hari intonde zitari nke uzasanga bamuvuga nk'umwe mu bahirwe ba mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Wavuga ubukire bwe wenda ashobora guhera ku kuba ari umushabitsi by'igihe kirekire, umugabo washinze radio na televiziyo akaba kandi kuri ubu ari na perezida w'ikipe ikomeye mu Rwanda Gasogi United ndetse we n'izindi business nyinshi cyane ntarondora. Yego numuhasara ariko se kubera iki yagiye muri ibi byose kandi akabikora ku myaka y'imike cyane? Uyu mugabo yaramenyekanye nk'umuhanzi, sinzi niba ubyibuka. Anazwi cyane mu gutegura ibitaramo, akaba umunyamakuru w'umuhanga cyane mu gushakisha impano, byose bikerekana Kakoza Nkuriza Charles cyangwa se KNC uwari we. Umugabo wa nyawe utaryama ataragira ku cyo yiyemeje. Ubundi uyu ninde watinyutse kujya impaka na CP John Bosco Kabera uvugira igipolisi cy'u Rwanda? Ibyapa, hari ibyapa mwari mwabona muri iki gihugu hose cyangwa muri uyu mujyi wa Kigali biri hafi y'ibyo byapa y'ibyo birometero biteganywa cyangwa biri hejuru? Urakoze cyane afande. Afande reka kuva ngo turarwanya itegeko utanatwangisha n'abaturage. Ntabwo turi mu kurwanya itegeko kandi afande reka twumvikane. Afande ntabwo turi mu kurwanya itegeko. Ntabwo turi mu kurwanya itegeko witubekera dutega amatwi natwe tuvugisha ukuri. Afande tuguhamagaye kugira ngo tuganire itegeko ahubwo ni mwebwe muri mu kuryica. Itegeko ibyapa bya 60 iryo tegeko nibutabyibuka byabaye muri 2021 ubwo Sofia zari zabaye Sofia, ibyapa byabaye ibyapa mu mihanda ya Kigali. Ikibazo cyari gihari byaje kurangira gikemutse byose kubera ubuvugizi bwa KNC, abari babangamiwe bariruhutsa. Kandike niba utangiye ikiganiro ntuyigisha abaturage itegeko. Ariko safande afande urashinja kuyobya abaturage, we wakwishinje kubwira abantu ko batagomba kurenza umuvuduko wa 40 mu mujyi wa Kigali? Sowe wabivuze hano mbigarure. Reka uyu munsi rero unyemerere tuvuge kuri uyu mugabo w'impano z'urunyurane, umugabo wirwanyeho kuva i Bugande kugera i Kigali agatangiza radio ihereye iwe mu cyumba cye acengana na Rura, umugabo wakoze business zitangaje zirimo n'iyi ngiyi. Buriya najyaga nkodesha n'abantu, urabona iki gihugu cyabayemo ibibazo byinshi nk'abantu batafite ababyeyi nkabashakira ba anti buretse gatoya. Byiza kuri hano twitwisanzure. Urafata amasegonda make cyane ukande subscribe. Jackson ise mahoro niko nitwa, kandi nk'ibisanzwe akazi kanjye ni kamwe, ni ukukubwira ibyo amatwi yawe atigeze yumva na rimwe. Ikaze. Amateka y'uyu mugabo w'igitangaza uzasanga mu bitabo bitandukanye byandika amateka. Uzabona ko ahera mu mwaka 1942, umwaka uyu mugabo yavutsemo, ni Kakoza Nkuriza Charles. Uyu kubera amateka u Rwanda rwanyuzemo yisanze ari impunzi muri Uganda, ahantu hatari ubuzima bwiza birumvikana ku Banyarwanda bariyo, kwiga byari bigoye. Umwana w'Umunyarwanda kwisanga mu Bagande nabyo byari bigoye, ari nabyo byatumye uwari Nkuriza Charles yongeraho Kakoza, kugira ngo nubundi abashe kwisandisha n'abandi bagande muri iki gihugu cya Uganda nyine. That name actually it's Kakoza, yes. I got it. Cyangwa iryo zina ni izina nongeweho when I was at school in Uganda.
mu bihe byari bibi cyane by'ubuhungiro muri Uganda nibwo uyu Kakoza Nkuriza Charles yaje kubura se umubyara iki gihe yari afite imyaka 7 yonyine akana gato cyane kagahungu k'imyaka 7 kuvubwo gatangira ubuzima bugoye ariko kandi hari kizere cyo kuzagafata umunsi umwe kaba umuherwe nawo kwicara ku meza maremare KNC yakoze atikoresheje akoresha imbaraga ze dore ko yarakiri muto birumvikana afite umuhate ndetse we n'imbaraga dore ko yanizeraga kandi ko atazabaho kubera impuhwe z'undi muntu wari wese ahubwo agomba kuzabaho kubera imbaraga ze imbaraga z'amaboko ndetse we n'ubwonko bwe uyu mugabo afite amateka ndetse we n'inkuru nyinshi cyane zo kubara ibintu bituma buri wese yakifuza kuganira nawe cyangwa kumva aho bamuganira mu mpera za 2016 abanyamakuru b'ikinyamakuru cy'ikimenya bose mu Rwanda cyitwa igiya kadomo komo bazindutse kare cyane mu gitondo rwose bamusanga aho Radio 1 na TV 1 bikorera ni kukakira mu mujyi wa Kigali rwose bari bitwaje ibikoresho byose ngo baganire n'uyu mugabo umeze nk'isomero kubera ubuhanga bwe umugabo kuganira nawe bisa n'usoma igitabo gifunguye abamusuye ni Rabbi Malo umucunguzi werekejwe n'umukameramani Mahoro Rukmani ubundi bakora inkuru bahaye umutwe ugira uti urugendo rutangaje rwa KNC watangije radio acingana na leta abasomyi twabonye inkuru ku itariki ya 12 ukwezi kwa 12 muri 2016 hari ku isa 6:16 urabyibuka ibi muri inkuru rero ndaza kubyifashisha nkubwira byinshi kuri uyu mugabo Kakoza Nkuriza Charles cyangwa se KNC the CEO KNC rero kumuvuga mu magambo make ubanza byakugora rwose ariko kandi ugenekereje wavuga ko ari umuhanzi umunyamakuru w'icyatwa umuhanga mu kwamamaza dore ko publicite ze yakoze ziri hose wagira muri iki gihugu akaba kandi umukinnyi wa filime ndetse we n'ikinamico ushobora kuzandika umuhanga mu gutegura ndetse we no kuyobora ibitaramo umwanditsi wa filime ndetse we n'ibindi iyi myuga y'uruhurirane ayikesha impano yavukanye igashyigikirwa n'ubumenyi yavomye mu mashuri atandukanye yagiye yiga umuswayire yaritunze maze aca umugani agira ati dalili ya mvua ni mawingu ibimenyetso by'uko KNC azaba igikomezwa byahereye kera cyane rwose reka nkusubize inyuma mu myaka 2023 ishize ubwo ni mu mwaka 2000 umusore muto cyane w'inzobe wari gitonore rwose nkuko nabakunda kubyivugira yaracyambara kaki ndetse we n'ishati y'umweru iki gihe yigaga muri lise de Kigali mu mashuri yisumbuye umunsi umwe yabyukanye igitekerezo cyo gutangiza ihuriro ry'abahanzi n'abaririmbyi kubera gutekereza cyane kandi vuba kubona izina ntibyamugoye yahise aryita the Afflight yibuka ko harimo uwitwa Manase uri umucuranzi cyane rwose byahamye akaba mu mico uzi kuririmba indirimbo zihimbaza Imana akaba kandi na Tom Close ndetse we n'abandi benshi icyo gihe rero basubiragamo indirimbo z'abandi basani bari bagezweho muri icyo gihe mu myaka za 2000 nyine ariko kandi abantu bakabikunda cyane kuko mu gitaramo cya mbere bakoze rero bishuje amafaranga inote y'ijana ndetse we n'igiceri cya senkani ubwo ni ry'itanu baza gukora igitaramo cy'imbatura mugabo umugani w'abamamaza ni igitaramo cyujeje munaze ya Lisede Kigali ku buryo umwe yahembwaga hagati y'amafaranga 500 n'amafaranga 700 ubuzima butangira kuba ryohera gutyo ndetse we KNC abona ko kuko impano igabura yatangira gutungwa n'ubuhanzi byari ngora abahizi birumvikana kuri bo gutegura ibitaramo kuko nta byuma na bike bagiraga abo KNC yaje kugira igitekerezo ubundi yegera inshuti ye yari ifite ibyuma by'umuziki bishaje aramwegera mu ijwi rituje aramwongorera ati wa mugabo we ibi byuma byawe nshobora kubibyaza umusaruro ariko kandi sinzabitwarira ubuntu wowe bimpe nzabibyaza amafaranga nzajye nguhaho KNC yanisunze kandi umugabo bita Padri Gatete uyoboraga amarushanwa y'ibigo by'amashuri maze bamuha ikiraka cy'ibihumbi senkani cyangwa se 50,000 cyo gushimisha abana baturuka imihanda yose yaje kubikomeza arakora ntiyacika intege ku buryo yagiye kurangiza amashuri yisumbuye afite amafaranga akabakaba miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda ubyibuke hari muri 2002 muri 2002 asoje yisumbuye rero KNC imfura y'iwacu yinyabije muri Uganda ajya gutyaza ubwenge mu bijyanye no gutegura ibiganiro gutunganya amashusho ndetse we n'ibindi aha yahiyishuriye amezi agera kuri 6 yose wibuke yarakiri muto cyane rwose KNC rero yatangiye kwandika imikino yamenyekanye cyane harimo uwitwa Indyankurye
hari harimo uwitwa Dr. Runiga. Uyu ukaba ari umukino wari wubakiye ku nkuru n'ubundi y'ukuri y'ibyamubayeho we n'umukobwa w'inshuti ye ubwo ngo bajyaga kwivuza. Muganga aho kuvura indwara agakorakora iyi nkumi y'ikimero akayikorakora umubiri wose. Harimo kandi n'umukino uyu mugabo yakoze yise Karundura warimo umukobwa witwa Fanete wajyaga aryamana na nyirarume, nabyo byari byubakiye ku nkuru yabayeho. Kandi iyi mikino yose umwihariko wayo nuko yari yubatse mu buryo busetsa bufasha abantu kwidagadura ariko kandi biga na nubaka bakiyibuka. Uko yabaye umunyamakuru nabyo ubwabyo urebye ni inkuru dore uko byagenze. Nakubwiye ko KNC yateguraga ibitaramo hirya no hino. Yego rero hari igitaramo yigeze gutegura ndetse yo cyagombaga kubera kuri Kawoshi mu mujyi wa Kigali. Aha rero niho yahuriye n'umugwiza tunga akaba rwiyemeza mirimo umujejeta faranga w'icyo gihe ariwe Kamanzi Ruwi yarari kumwe na mugenzi we witwa Kabera. Bamugejejeho umushinga bari bafite n'igitekerezo ubundi binjira mu biganiro by'amahoro byabyaye ishingwa rya Radio Flash FM muri Nzeri mu 2004. KNC rero abo umukozi wa Radio Flash FM ahatangiza ibiganiro binyuranye harimo iby'urukundo, iby'imyidagaduro ndetse we n'ibindi. Niba warumvaga radio mu myaka ya 2004-2005 gutyo urabyibuka. Se rwose uyu mugabo yivugira ko ari we ufite agahigo ko kuvugira kuri radio igihe kinini ubutaruhuka, dore ko yigeze kumara amasaha 18 yose 18 avugira kuri radio ibintu abantu benshi batazi. Nyuma haje rero abandi bashoramari bashya bashaka gushinga radio, ni radio yitwa City Radio 88.3 FM. Aba rero baratekereje babona ko nta wundi bagomba gukorana uretse umusore urukiri muto cyane urufite impano ikiba koko ariwe KNC. Niko kumutumaho umuntu bati turashaka ko udufasha gutunganya ibiganiro, niko kumufumbatiza ibipfurumba by'amafaranga imishandiko y'imituku rwose, amafaranga angana n'umushara w'amezi atandatu yose. Nawe ntiyabitekereje kabiri ahubwo yahise asezera Flash FM ubundi atangira gukorana na radio nshya yari ivutse mu murwa ari nawe wanayihaye izina inshuti ya bose ni City Radio. KNC imfura y'iwacu umunsi umwe yaje kwicara ubundi asanga abantu kuko ngo bari kubyaza umusaruro ubwenge bwe kandi byakorera abandi na ubwe ashobora kubyikorera. Aza gushinga inzu itunganya amajwi yise A to Z Production, yegera umuherwe urukomeye cyo giye muri Kigali ariwe Nkusi Godfrey. Aramubwira ati nagukoreye itangazo ryamamaza ariko kandi ntunyishyure ahubwo nkongereho ume iyo mudasobwa. Yegereye undi amwaka mixeri nawe ati ntabwo mpita nkwishyura ariko nyuma y'ukwezi nzakwishyura. Nyuma rero nibwo yaje kubona ikiraka cyo kwigisha Adobe, aha yaje gusaruramo miliyoni zisaga 3 aza kwishyuramo abamukopye bose. Byose KNC yabikoraga abifatanye no gukora imiziki, we rushobora kuba uzi iyi ndirimbo cyangwa se iyi ngiyi. None se KNC wakoreraga abandi nk'umunyamakuru gushinga radio ye na TV byaje gute? Ese koko n'undi mukiri yibye kashi aramuheza amurya iyi radio cyangwa n'uwabiragiriye nk'uko byakunze kuvugwa kuri iyi mihanda? When we started Radio 1, my dear, nago byari byoroshye. Ntekereza ko radio yavugiraga in my bedroom, yes. Really? So, ntekereza yuko ahubwo one day inkuba yari nyisha. Ubundi KNC yaje kuzana igitekerezo cyo gushinga radio ye bwite atijwe umurindi n'ibiraka byinshi yari afite icyo gihe. Mu kuvuga uko igitekerezo cyaje, unyemerere nsubiremo amagambo ye. KNC imfura y'iwacu ati naribwiye nti ndakorera abandi ndazinduka rimwe na rimwe n'umushahara ntuboneke kuko icyo gihe byari bigoye, ariko njye nzatekereza kwikorera ntangiye gusaza. Bibwira bagenzi banjye ni ngiye gutangiza radio baranseka, barasese barigaragura, nabajyanye ahantu ndabagurira, nifite umushinga ndashaka gukora radio mube abafatanyabikorwa. Baraturika baraseka, barasetse imbavu zirabarya ni ntacyo ni mwinywere turatandukana ndagenda. KNC rero nyuma yo gusekwa cyane n'inshuti ze nibwo yaje kubona umushinga waterwaga inkunga n'ikigega cya Norvege, Norwegian People's Aid, cyafashaga imiryango yigenga abagezaho igitekerezo n'ubundi cyo gufasha abaturage kubona amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba akanabinjiriza amafaranga.
Uyu rero birumvikana niwe wahise ubu umuntu wa mbere ugomba kubigemura ibi bikoresho byose ndetse we n'amagare y'abakangurambaga. Mu bushobozi butari bwinshi icyo gihe nibwo yatangijemo radio, nubwo bitari byoroshye habe na gato muri icyo gihe, dore ko byamusabye ko radio ayitangirira iwe mu rugo igikondo aho yibiraga mu cyumba cye rwose. KNC rero avuga ko guhabwa umurongo radio ivugiraho byabiguye cyane, ariko kandi yarabisabye mu mafaranga abonye akaguramo ibikoresho akabibika. Ati Radio 1 yatangiye mu buryo butangaje, yatangiriye mu rugo iwanje igikondo mu nzu aho nari mfitemo production nyifanaho kiraho radio nzamuratene igikondo igikondo ariko buryo rura rurifite ibikoresho barambega bangwa deda yato rura yashakishaga radio ikayibura. Rimwe baza gukoresha ikoranabuhanga ryabo babona imiyoboro ko ivugira hafi hariya igikondo. Rura iranyandikira ariko kandi nyuma yaho nza kubinyuza mu buryo Radio 1 itangira gutyo hari muri 2012, ariko kandi muri 2013 nibwo twatangiye neza. Radio rero birumvikana yatangiriye mu bibazo bya mikoro make cyane, ariko kandi igenda ibyigoboturamo byose birakomeza intego ari ugukora televiziyo, kandi ni nako byagenze. TV1 vuba yaje kuvuka kwa 18 Mutarama muri 2014. KNC rero yakodesheje kamera ebyiri buri kwezi akajya yishyura amadolari 500, azana abafundi bamufasha kubaka igice gitanga urunyurane rw'amabara muri studio n'ikizwi nka green screen board, ariko kandi kubera ubushobozi buke muri studio aza gushyiramo amatara yo mu nzu aya rwose tubona iwacu mu ngo, ndetse yewe na mixeri biza kwaka. Ahita abwira uwo muntu ati nzakwishyura mu cyumweru gitaha. Icyo gihe rero ntabwo byari byoroshye, ndetse n'ibikoresho bari bafite byari biciriritse, dore ko bifashishaga agakamera gato cyane bitaga imbangukiragutabara. Nguwo KNC, umugabo uvuga ko nubwo akora cyane atari uko abikunze cyane, kwa ahubwo we akenera no kuruhuka cyangwa se kugira umwanya uhagije wo kubana n'umugore n'abana, ahubwo yisanga mu kazi kenshi ariko kandi akabana nako ku buryo adashobora n'ubundi kurenza saa 3 z'ijoro atararyama cyangwa se saa 10 za mu gitondo atarabyuka. Ati ikindi ngewe ntinya kubaho nabi, ntinya ko umuntu yazambona ngo dore wa muntu kera twabonaga yarakenye. Ibi bintu iyo mbitekereje mpita nkubita amashuka umugiri nkahaguruka. Muri make ngewe mporana ubwoba bwo gusubira inyuma, bikantera rero ishyaka nkumva ko byanga bikunze ngomba gukora cyane. Nuwo ni KNC imfura y'iwacu nyiri radio na TV1, akaba kandi nyiri Gasogi United ikipe y'umupira w'amaguru yavukiye ku musozi wa Gasogi, ubu ikaba ihangana n'amakipe y'ibigugu hano mu Rwanda, ikaba kandi inamaze kwigwizaho abafana batagira ingano biyise urubambyingwe. Byose byavuye mu gukora cyane k'uyu mugabo, ibyo yabye byabye umusaruro rwose. Nibyo twavuga, sinzi wenda niba hari icyo nibagiwe. KNC ku myaka y'41 arubatse, ndetse rwose afite umugore n'abana batanu bose hamwe, mvuze bose hamwe kuko nyine harimo n'abarera atabyaye. Ni nuko nsoje, mwakoze cyane mwe mukunda ibiganiro byacu twitwa Isanzure, n'ibindi byose uzabyumvira ahangaha. Jackson Semahoro niko nitwa.